Umugore yagiye mu iduka yiba icupa ry'amavuta yo kwisiga, arihisha mu ngutiya yari yambaye. Noneho aza gusohoka, ageze ku muryango rya cupa yibye riramanuka ryikubita hasi imbere ya nyiri iduka ngo pi. Abuze uko agira, ahita yunama yikanda mu nda, ataka cyane ati: "Ye baba we, noneho ndapfuye, ubwo nongeye kurwara za nzoka zituma nituma amacupa arimo amavuta." Umugabo w'igisambo yumvise ashonje, anyarukira mu nzu asangamo ibyo kurya by'umwana, arabiterura. Abuze aho abirira, ajya mu bwiherero arya vuba vuba. Ibyago bye biza kumuniga, araniha. Umugore yumvise umuniho arahurura ati: "Byagenze bite?" Undi araceceka. Agize amahirwe biramanuka, ntiyongera kuniha. Umugore arongera arakomanga ati: "Hari urimo?" Umugabo afata ya sahani ayambara ku mutwe. Umugore arambuye asunika urugi. Umugabo abuze icyo avuga, akomaga kuri ya sahani ati: "Mada, witonde, ubu nabaye ushinzwe umutekano."